Nyuma y'uko twirirwa mu kazi kenshi gatandukanye, hirya no hino buri wese ataha ananiwe bityo akenshi uba usanga dushaka gutaha ngo turuhuke. Rero mu kuruhuka kwacu akenshi uba usanga nyine dushaka kujya kuryama kuko iyo unaniwe ikintu cya mbere uba wifuza ni ukuryama. Hari imyenda rero tuzi yateguriwe cyangwa se igenewe ko umuntu najya kuryama agomba kuba ariyo myenda yambaye. Hari abayikoresha, hari n'abambara indi isanzwe bakaryama. Ariko ngo hari ibyiza ndetse cyane byo kuryama wambaye ubusa kuruta uko waryama wambaye imyenda. Uyu munsi rero naje ngo tuganire kuri ibyo bintu. Nguhaye ikaze niba uri mushya, ngushimira by'umwihariko wowe wamaze gukanda subscribe, Imana ikumpere umugisha. Icya mbere rero kizakuzaho niba uri umuntu ukunda kuryama wambaye ubusa, ni ukuvuga ngo kuryama wambaye ubusa bizatuma usinzira vuba, kubera ko iyo umaze gukaraba ukajya mu gitanda ntugire imyenda wishyiraho, ni ukuvuga ngo cya gihe wambara umwenda ugatangira kumva urashyushye cyane, utangiye gututubikana, ukumva mbese ntabwo uri comfortable, ukumva ibintu uri jene nyine mo ukuntu. Ni ukuvuga ngo iyo uryamye wambaye ubusa ni ukuvuga ngo nta kindi kintu kiba kiri jene kuri wowe, uba wumva ko uruhutse noneho ugatangira kumva ibitotsi biri kuza. Icya kabiri ngo bishobora kongera amasaha yo gusinzira. Niba usinziraga amasaha 4 cyangwa 5 cyangwa ugakunda gukanguka cyane mu ijoro hagati, ngo kubera ko uba waryamye neza nta kintu kikujennye, noneho n'amasaha yo gusinzira ariyongera. Icya gatatu ngo bituma ugira uruhu rwiza, ni ukuvuga ngo iyo udasinzira ni ukuvuga ngo bigira ingaruka ku ruhu rwawe. Umuntu utabona umwanya wo kuryama ngo asinzire bihagije, usanga uruhu rwe n'ubundi rudasa neza. Ni hahandi rimwe na rimwe uzasanga watangiye kuzanaho iminkanyari kandi uracyari mutoya, ariko ugasanga uruhu rwawe ntabwo runoze, ntabwo rusa neza kubera kudasinzira. Rero ngo iyo usinzira neza ukasinzira noneho wambaye n'ubusa, ni ukuvuga ngo uruhu rwawe rusa neza. Icya kane ku kijyanye n'igitsina gore, ni ukuvuga ngo bituma sexe y'umugore ihumeka neza. Hari ibintu bita yeast infection ku mugore, ni ukuvuga ngo cya gihe uba wambaye underwear ntabwo sexe yawe ibasha guhumeka neza kubera ko irakurura bya bindi n'ubundi biri muri underwear yawe. Ariko iyo ntayiriho ikaba nyine wambaye ubusa, ni ukuvuga ngo ifata ama oxygene igahumeka neza, ikaba nayo ituje imeze neza, bityo rero ngo bituma igira ubuzima bwiza kubera ko nawe wayiretse igahumeka. Icya gatanu ngo bifasha korohera kuba watera inda ku gitsina gabo. Ni ukuvuga ngo urabona kwa kundi mu gitabo bita Human Reproduction ku paje ya 656 bavuga yuko umusore ukunda kwambara boxer zimwe zitamufashe cyangwa se na nijoro akaryama nta kintu yambaye, ubushobozi bwo gutera inda kwe burihuta cyane kurusha wa wundi uhora wambaye izimuziritse na nijoro akayirarana, kuko ntabwo sexe nta bwisanzure iba ifite. N'ibyo igiye gukora ibikora nabi kubera ko ntabwo uyiribera, ntabwo uyireka ngo yisanzure ibashe gukura, ibashe kuproduza nyine ibintu bifite imbaraga kubera ko uhora uyiziritse. Ikindi ngo bitera confidence ku gitsina gore. Hari abagore cyangwa se abakobwa adashobora kujya hariya wenda nko ku mugabo we ngo abe yatinyuka gukuramo imyenda amureba kubera ko nta confidence afitiye umubiri we cyangwa se imiterere ye. Ariko kwa kundi uhora uryama wambaye ubusa, ni ukuvuga ngo ugeraho ukimenyera, ukamenyera n'umubiri wawe, noneho ugasigara utakiguteye isoni kubera ka kamenyero n'ubundi ko guhora uwubona wambaye ubusa. Ikindi ngo byongera ubushake ku bashakanye. Ni ukuvuga ngo kwa kundi ubona umuntu muri kumwe, reba nawe umuntu ufate hariya ushyire umuntu wambaye imyenda, ushyireho hariya n'umuntu wambaye ubusa, ni ukuvuga ngo feelings ziba zitandukanye, kugira ngo mukamenyerana, ibyiyumvo bigakura muri mwebwe kubera guhora murebana mwese mwambaye ubusa, bityo bikongera ibyiyumvo hagati yanyu.
ibyo ni byo byiza naguteguriye uyu munsi rero byo kuryama wambaye ubusa, nawe ntibigucike. Wakoze cyane kubana nanjye, niba wakunze ikiganiro ugenda udakoze subscribe, kandi ku nzogera ukore share kugira ngo tubane umunsi ku wundi. Bye bye, ndabakunda.